wimbwira ngo nshaka abandi kuko iyo umuntu aje kukubwira ko agukunda cyangwa se ashaka kubana nawe cyangwa se ashaka kuba inshuti yawe hari icyo biba bivuze ariko ko mbona uri kurangarura umurarangazwa n'ibyo nzabisabye wambwira ngo ndikumva wirangara nyine nyito nkuko nagiye kwitaye ariko nyine icyo nashaka kukumvisha gutubona umuntu rimwe kabiri gatatu ugashamara ngo nkunze gute uranze wikwirya ciringa ariko utanabishaka ntabwo nabiguhatira I love you. I hate you. Come on. I love you. Thank you. Bro. Yeah. Man, narakunze none. Warakunze? Yeah. Inde. Uwo mukobwa ninde ukuvanye kwizima koko? She is beautiful and very kind. Man, sinkisinzira ntakubeshya. Roman wowe ukunda? Kananirwa gusinzira niba atari banga wakunze nde? Yeah, kuki? Kuki umuzi bihagije? Ubyitondemo kuri ubu abakobwa bakunze ibintu kurenza abantu. Man, ndamuzi ariko we ntanze. Man, ibyo ni ubusazi man. Ibyo ni ubusazi kabisa. Uramuzi we nakuzi. Niyo mpamvu nyine dukeneye kumenya niba ari umuntu wanyawe wambera umukunzi. Gute? Aha, ngiye gutereta kuki nigize umusore w'umutini. Namara kunyemera nawe uzamwiyegereza ariko ukoresheje amafaranga. Uzajya umusohokana umuha impano mbega uzigarura umutima ukoresheje iraha. Bivuze ngo nakureka agakundanye uje nyuma azaba ari iki byabareze. Yes. Umunsi umwe gusa bro. Uwo ni umunsi final nyine uzapanga kumupropoza ko mwabana. Nanjye mu propose. Okay. Surprise, my love. Sheri, umunsi nagusohoka ufite surprise. Surprise. Ahangaha ubuno ntangaha. Mukobwa nakunze wuje uburanga burangaza. Bigoye ko nabona icyo naguha kihuje n'uburanga bwawe. Listen, my love. Igira hino aya mafaranga n'Imana nkuzanira. My dear love, nagari ibyo gusa. Uyu munsi nakuguriye n'imodoka. Ugiye kujya witwara. Erega naragukunze cyane. Umbuza gusinzira, urumbura nkabura amahoro. You are beautiful kandi niwe nahisemo kumbera umufasha. Uri mwiza pe. My baby, narakoze cyane mfite amafaranga. Naguzigera ubaho nabi. Imodoka zose nunze, zose nubatse. Company zose mfite ibyo byose ni byawe buri kimwe mfite ni cyawe. My love ngahoteri intambwe uzunsange nicyo gihe ngo nkwambike impeta y'urudashira umbere umukunzi n'umugore twibanira karamata. Wow, mbega ukuntu wigirira amahirwe. Kuki my love? Kiraso cyo giteye giturukaye. Baby, it's time. Baby, igihe tumaze dukundana kirahagije. Igihe ni iki? Umunsi n'uyu. Reka tubyereke inshuti n'umuryango. Ariko se kuki? Kiri urakizi? Nk'ubu isi babwivanga bajya bavuga. Baby, you know I love you. Kumpisha byose na bose. Uri umwamikazi mu bwami nshaka kubaka.
baby simfite byinshi ariko bike mfite tuzabisangira. Isezerano naguhaye nzarinda kugeza mpfuye. Sintunze amazu ahenze, sintunze amamodoka ahenze, yewe ntabwo mfite ibya mirenge byo kuguha, ariko umutima naguhaye uhenze kurusha ibyo byose. Icyo mfite gihenze muri ubu buzima ni wowe. Undutira ifeza na zahabu, kukugira biruta gutunga ubutunzi bwose bwo muri iyi si. Kubeshye byose urabiruta byo muri iyi si. Ngufite ndanyuzwe ndishimye. My love, tambura amaboko umpobere. Ndakwingize nyakira uko ndi mu rukundo byose birashoboka. Byose tuzabigeraho. Thank you my love. Nakoze byose kugira ngo uzabeho umuntu neza. Kumitamo ni byiza. Binyeretse ko ndi umukobwa w'umugisha. Ibyo ubona ni biki? Wari wabona iki? Ndabizi wama byinshi. Ariko thanks for everything. Ese nicyo udakwiye my love? Urukundo. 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 Urukundo ngukunda chérie. Urukundo cyadwitiranya dadidi. What? Urukundo si ibintu si ubutunzi cyangwa amafaranga. Bigenze gute se gucira? Urukundo ni umutima ukunda kandi tuzi uburyarya, kubeshya, kwibona. Roma ni wanjye wigenga, ndagukunda Roma. Urukundo rwawe ni neza, ni amahoro n'umutuzo. Nubwo ntacyo waba utunze, nubwo ntacyo waba ufite, sinareka kugukunda kuko urukundo ntabwo ari ibintu. Byose njye nawe duhereye kuri 0 twabigeraho. Thank you. Wankunze utanzi, nanjye ngomba kugukundira icyo uri cyo. Ndakubaha kandi nzaguhesha ishema. Nubwo uzaba udakunze iby'isi, abandi bazakubahira njye. Nzakubera umugore abatunze iby'isi bazifuza.